Izina Anayere ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Gifaransa ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye impuhwe z'Imana, ryanasobanura ngo Imana yasubije. Anayere. Izina Chloe ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye kurabya cyangwa se indabo. Chloe. Izina Richard cyangwa se Richard ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umuyobozi w'intwari cyangwa se umuyobozi ukomeye. Richard. Izina Jeseula ni izina ridahita rigaragaza inkomoko cyangwa se ubusobanuro, gusa rishobora gukomoka mu bakristo bo muri Haiti, rikaba risobanuye ngo Yesu arahari. Jeseula. Izina Avi ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye data cyangwa se papa wanjye. Avi. Izina Eugenie ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye uwavutse neza cyangwa se umunyacyubahiro. Eugenie. Izina Nisha ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye iby'ijoro bishushanya inzozi. Nisha. Izina Lynthia ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, ryakomoka no mu Balatini, rikaba risobanuye urumuri. Lynthia. Izina Gedidia ni izina ry'abakobwa rikomoka ku izina Jedidia ryo mu Baheburayo, rikaba risobanuye umukundwa kuri Nyagasani cyangwa se inshuti y'Imana. Gedidia. Izina Adiva ni izina ry'abakobwa ndetse n'abahungu rikomoka ku izina Adivar ryo mu Cyongereza cya kera, rikaba risobanuye umunyamahirwe, ryanasobanura umurinzi, rishobora no gukomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umuraba. Adiva. Izina Maya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ukomoka ku Mana, ryakomoka no mu Bugiriki, rikaba risobanuye mama mwiza cyangwa se umubyeyi mwiza w'umumama. Maya. Izina Oana ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baroma, rikaba risobanuye ngo Imana ni inyembabazi. Oana. Izina Riona ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Irelandi, ryanakomoka mu Bugiriki, aho risobanuye umwamikazi cyangwa se igikomangomakazi, ryanakomoka mu Buyapani, aho ryasobanura agaciro. Riona. Izina Feila cyangwa se Faila ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye umwiza muto, rishushanya ubwiza. Faila. Izina Lei ni izina ry'abakobwa ndetse n'abahungu rikomoka mu Bushinwa, rikaba risobanuye ururabo, ryanashushanya ubwiza cyangwa se urukundo. Lei. Izina Shanice ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Amerika, rikaba risobanuye impuhwe z'Imana cyangwa se imbabazi z'Imana. Shanice. Izina Ani ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Hawaii, aho risobanuye umwiza, ryanakomoka mu Baheburayo, aho risobanura imbabazi. Ani. Izina Kael ni izina ry'abahungu rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye ushoboye, ryanakomoka mu Bugiriki, aho ryasobanura uworoheje. Kael. Izina Jaylon ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye kuririmba cyangwa se kuzura umunezero. Jaylon. Izina Ella ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espanye, aho risobanuye umukobwa, ryanakomoka mu Bugiriki, aho risobanuye umucyo, rishobora no gukomoka mu Budage, aho ryasobanura ubwiza. Wakoze cyane kubana natwe.